Ya kwa Karoyi. Ya. Aha, bigireho utangiye gutereta kwa Karori bakakwima umugore. Mbona wagira ngo uvuye kwiba ibitoki, mbona usa na Wa shinze umutwe mumugira, ndi gukora siporo, mbanza agatuza. Ndeka. Niyo mpamvu wowe ubona nabaye gutya. Iyo ubanza amavi. Manu, nawe ubanza uri umugome. Umugome gute? Reba ukuntu Ubundi nagiye gutereta icyana cya minisitiri. Ariko nawe uriyemera wati. Ntabwo nagiyeyo sha. Ariko uyu ni ikiragi katavuga, ni ikiragi ngo muvugishe nk'ikiragi, mukubite urushyi se. Na n'ubu ntabwo aravuga. Kavugisha, wowe uravugisha umuntu udashaka kuvuga. Ese katavuga? Ndabizi aho wamutumuruye, niba wamukuye muri wese ndabizi. Nakubita nyoko yanduzo sha. Umuntu utavuga. Urumva nk'urushyi unkubise. Umuntu utavuga atanga urushyi rumeze gutyo. Kwizo, Yola. mwemeze bite? Ni fresh, jogo. Tino, Fresh. ni fresh isi. Sha nari. Kutugendereye ku gasima se bimeze bitera? Aha, Niyicare. mwese mwereke. Niyicara wabona nawe bwa bubwa bwewe ko butajya bushira. None se sha, Yo. mwaje ahangaha sanga. Ahangaha hasi. Reka kwaje kubinda cya gikorwa cyo kwa Tereza. Kwa Tereza? Uyu yarimo arambwira ngo akundana n'umukobwa wa minisitiri. Tereza n'ubundi uziko yampaye ikibizo cyo kwita. Wowe uri umwana wo kwande. Kandi reba ukuntu asa, wagira ngo avuye kwiba. Oya, iba. Ujya ubwo urumva biba bimacinga, sibyo? Umujura. Umuyobozi. Umujura ku mukobwa wa Umva minisitiri. nyine, oya. Uyu ngo ni umwana mutekano. Wakwicaye neza. Urimo urabyumva? Akajya kwa Inoze, Uyu ni umwana wa mutekano. akajya kwa minisitiri. Ajya kwa minisitiri. Gutereta y'umukobwa. Cyane. Wongeraho no kumukura. Ubwo se uba wisize ayahe mavuta? Mubi. Aba se ari ubuto, nimba atari amamesa. Reka jya ibyo ngibyo Ni nyambye. amamesa sha. Gusa urabona iyo sura yisiga movie. Reka nkubwire. Buriya mu buzima hari abantu bajya banyemeraho, hari n'abantu banyemeraho nkumva wagira ngo barimo baravuga ubusa. Ya. Niba ndavuga ubusa, ariko inyana y'imbwa yo yakwicaye neza ra. Ese uwo afite ikihe kibazo? Se sha ufite ikihe kibazo? Uriya mutipe niba ari ikira, reka muvugishe mu kiragi, genda banye Ikiragi n'ikiragi se kera. asanzwe atavuga. Reka muvugishe ndebe. Uzimufatira ku mukobwa wo kwa Marita zaje. Reka muvugishe nk'ikiragi ndebe. Ahubwo manika mbere. Mba nyine. Njye mbafitiye agakina tugiye gukina. Ego rante. Sibyo. Wowe wabona Aho kugira ngo ugiye kuvuga ibyo. Niba nta mafaranga arimo, Buri wese nyine ibyo bintu byihorere. Aho kugira ngo tujye dona twicara aha ngaha. Wowe Reka mbere ku mukino tugiye gukina. Kandi uwo mukino uraryoshye. Mwese muri tayari? Turi tayari baba, turi ku Uri gasima tayari? se, turi kwanika amenyo mani. Uri tayari? Tayari se hano hari inyama utetse ngo uyishyiremo icyo kirungo? Basman. Mbere nigendere se. Mani turabure, tuba turi ku gasima, turi gutigita, ibiceri biba byabuze. Reka mbere dore umukino ukuntu ugiye kumera rero. Sibyo? Tugiye gukina umukino bita Gomani. Gomani. Muri tayari? Karya ukumve. Nibyo ra. Gomani. Gomani. Dore umukino ukuntu uteye. Go, ubwo turatsinda igitego go. Ni umugabo w'igitego. Oya, Gomani. Gomani. Umukino witwa Gomani. Dore ukuntu ugiye kubutera rero. Sibyo? Njye nawe turapinga. Sibyo? Turye Gomani. Man, Rero hano hari turya inyana Gomani. y'imbwa, iyo goma iri buhere, hari inyana y'imbwa, iyo goma ni nawe, ntabwo umuntu ari kukubuza. Wakumvise? Wakwicaye hariya hasi. Ariko wanzu ingwa ni mu barembera. Turamukubita aravuga, aratobora, birakunda. Mwese mbere, sibyo? Tugiye gupinga. Wowe nitumara gupinga, n'uyu tugapinga, n'uyu tugapinga, urumva tuba turi bane. Sibyo? Mbere yo kwicara, uri kumwe na mugenzi wawe ubanza umubwire ngo Gomani. Gomani. N'utabivuga, azaza gukindura. Ahita agukubita. Atagutimbura, akakubita ariho hose. Ko nyumvira nk'ibintu buzanye ndagasu neza ko ari ibirimo n'ibiceri, none uzanye ibyo gukubita. Ese ubwo urumva ibyo bintu atari Ubu se kunkubita ntacyo ndi busubizeho ngo mbone n'akantu nirire? Uranishima. Ubwo uranyindura nishima. Njye ni ndi bugukindure ndishima. Ubwo ninkukindura Gusa bakaguha. ndingira nk'uko ntabwo ndi bwishime. Babe se bagize gutya ntabwo bakwishima. Nyine buri Ariko kuki ushaka kumwinjiramo abantu? Mbese tubanze dukina. Iyo niyo bita gomani uzanye. Eh. Ibyo bavuga ubyumva koma nyoko. Nyine mumbwire tuyirye. Dupinge. Dupinge iyo Gomani. Dupinga, ariko ndumva ari injyanwa urye pe, umugongo urawuciye. Kuriya umuntu arimo akuvura amavunane wamureze. Umugore naza kumbwira ngo nijoro byagenze ute, ndamubwira ngo kuko ibi byagenze. Uzi gute se ko atari buze ko yavuye ahandi? Uze kuza ngo Niyumva ashaka kwikorera ivi na ivi, ubwo urumva ndi bubigenze ute mwamaze Dupinge. kuwuca? Ntariba imana idupinge buriya wabona Mufata. nkwishyuye. Mufata muvuna umugongo, wumvise? Nanjye nkufata. Ntacyo bitwaye. Nguha nyoko. Uwuvune. Akira, ducire, ducire we watino, ducire, ducire. Oya, tukacira ibikoba, ciramo hano. Wowe wiciramo mwagira uko. Asa si uri kuvuga ngo aci. Nyina. Tema wo gatemwa ibiti. Nta twazanye, harimo uwo twazanye, harimo uwo twazanye. Sinwagiye mwigabanya ubunuze gadupi. Iyo twigendere, twigendere. Uretse n'uyu nguyu turi ake. Hey. Ngo man niza gukubita suzavu. Na waba wowe uzahamagare na mama wawe ko aho uzaza ujya. Akira, agabanya umunwa. Akira. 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 Muhe, muhereze. Akira. Muhe. Dore ka mbere kuko bacira. Aki barasare natwe dupinga gira ukwanuze. Twigendere mwa, twigendere, twigendere. Kajya mu mbyino mu. Tugende, ugende umbwira uko ibyo bintu bimeze. Wowe dore nzagaruka umuvuna umugongo. Tugende, ugende umbwira. Wagiye gutukana mu bantu wambwa. Umuntu akubuza. Kuri kwihakana kandi ndi muri ukuri igisi garagaza. Oh my days. Hari aho ugera ibintu bikagucanga bikagutangira ku mutwe. Njye nazana bakubita muno ibintu muba muri kwigira ntabwo byakunda ubundi. Urandebera mwana ukuntu ngira ikoti mwana.